Mwaramukanye amahoro abakunzi b'ikiganiro kimvo n'imvano cyo kuri wa gatandatu. Icyorezo cy'indwara ya coronavirus gikomeje kugariza isi, abantu barenga miliyoni ebyiri n'igice nibo bamaze kucyandura, abo kimaze guhitana bararenga ibihumbi ijana na mirongo inani, kandi abaturage barenga kimwe cya gatatu cy'abatuye isi bakomeje guhura n'ingaruka zacyo kubera ingamba amaleta yafashe zo kubagumisha mu rugo no guhagarika ibikorwa binyuranye by'ubukungu iki cyorezo. Ariko nanone gikomeje kugira ingaruka zinyuranye ku madini hirya no hino ku isi, aho abavuga butumwa byabaye ngombwa ko bashaka izindi ngamba nshya zo kugeza ijambo ry'Imana ku bayoboke b'amadini bahagarariye, mu gihe imisigiti, kiliziya n'izindi nsengero byafunzwe. Mu karere k'ibiyaga bigari hagati mu kwezi gushize kwa gatatu, muri gahunda yo gukumira kino cyorezo, u Rwanda rwabaye igihugu cya mbere muri Afurika y'Iburasirazuba cyategetse abaturage kuguma mu rugo, igihugu cyose kijya mu kato, ibikorwa bihuriza hamwe abantu benshi byose birahagarikwa birimo no kujya mu nsengero. Mu kiganiro kimvo n'imvano cyo kuri wa gatandatu itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane 2022, turaganira ku ngaruka z'icyorezo cy'indwara ya COVID-19 iterwa n'agakoko gashya ka corona ku madini mu Rwanda. Abatumire bacu ni Mufti w'u Rwanda Sheikh Salim Hitimana mu idini ya Islamu, umushumba mukuru w'itorero Anglikani mu Rwanda, Musenyeri mukuru Ruhan Mbanda na Musenyeri Philippe Rukamba, n'umushumba wa diyosezi ya Butare, akaba na perezida w'inama y'abepiskopi gatolika mu Rwanda. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi murakigezwaho na Jacques Nitegeka. Samira na radio yacu tukunda cyane, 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 BBC gahuza miryango. Nari maze kubivuga mu kanya, muri gahunda yo kurwanya indwara ya COVID-19, Leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cy'uko ibikorwa byose bihuriza abantu hamwe bihagarara birimo no kujya mu masengero. Ni icyemezo rero cyongerewe igihe kugeza ku itariki ya 31 kwezi kwa kane. Muri kino gihe mwe murakora gutakaza kanyu ko kwamamaza ijambo ry'Imana. Reka mpere kuri Musenyeri mukuru Laurent Mbanda mu itorero ry'Abangirikane. Twebwe mu itorero ry'Abangirikane ry'u Rwanda natwe ntabwo byagiye byoroha, ariko twize uburyo bwo gukora muri iki gihe cya COVID-19. Uburyo rero twagiye dukoresha ni ugukorera mu ngo. Byatumye rero twiga gukoresha tekinoloji mu buryo bwo kugira amamesaje cyangwa se ubutumwa bugenewe abakristo mu miryango yabo no mu ngo zabo, hifashishijwe internet, hakifashishwa za message, hakifashishwa za WhatsApp, ndetse tugashobora no kupasa message kuri televiziyo itandukanye. Musenyeri Philippe Rukamba, mwebwe muri Kiliziya Gatolika murabikora gute? Natwe urebye ni nkuko nguko, kubera yuko nta misa zigisomwa muri za Kiliziya hose, kubera ko abantu badashobora kwegerana. Twabanje gushaka amaradiyo na televiziyo, hari za radiyo zidufasha, Radio Maria ivuga misa buri munsi, ishyirama ndetse na za misa z'Icyongereza n'Igifaransa, hari Isango Star nayo idufasha, hari na televiziyo y'u Rwanda nayo idufasha cyane cyane ku cyumweru iyo anyujije misa kuri televiziyo. Ariko hari n'andi maradiyo ari hirya no hino bitewe n'ubwumvikane bwa za diyoseze n'izo radiyo. Hari radiyo Energy iri mu Ruhengeri, hari Izuba Ikibungo, hari indi radiyo iri Byumba. Ni ukuvuga yuko nibwo buryo bwa mbere twa onye bworoshye. Hanyuma rero tukaba twaranasabye n'abapadiri kugira ngo habeho kuri WhatsApp, habeho imbuga
zihuza abapadiri na za diyosezi, zihuza abakristu n'amaparuwasi yabo, bashobora gushyiraho ijambo ry'Imana bakamenya n'amakuru hirya no hino uko mu maparuwasi yabo bimeze. Nibyo twagerageje gukora. Reka noneho twumve n'ukuntu mu idini ya Isilamu babikora. Mufti Sheikh Hitimana, urebye koko twese urebye birasa muri iki gihe turimo gikomeye icyorezo kitwugarije, twe rero dukoresha uburyo bw'imboga nkoranyambaga harimo za WhatsApp, Facebook ndetse n'izindi, mu rwego rwo kugira ngo dusakaze ubutumwa, ndetse niba hari n'amabwiriza dushaka kugeza ku Bayisilamu ashobore kubageraho mu buryo bworoshye. Ubundi buryo dukoresha ni unyuze mu itangazamakuru, aho inyigisho z'uwa gatanu ubu ngubu tujya tuzicisha kuri televiziyo y'u Rwanda guhera saa sita zuzuye kugera hafi saa saba, ndetse dukoresha n'umuyoboro wa radiyo yacu Voice of Africa 94.4 n'ibice 7 Kigali, ndetse tukagira n'igihe tujya mu yandi maradiyo nka radiyo Isango Star, dorete gukorerayo nk'igihe cy'icyumweru ibiganiro bigamije kuvuga ku jambo ry'Imana ndetse no gukomeza abayisilamu ndetse n'abanyarwanda muri rusange muri ibihe bikomeye turi kunyuramo, icyorezo cya COVID-19 cyugarije abantu muri rusange. Rero ntago byoroshye nk'uko mubizi, ntago dushobora guterana mu misigiti, ariko ubutumwa bukomeza gutangwa, ndetse hari n'ubundi buryo dukoresha nk'iyo hari amabwiriza twandika tukayashyira kuri izo mbuga nk'ibaruwa ivuga ubutumwa runaka, kwihanganisha abantu, gufasha abatishoboye, kwegerana, kuzirikana gahunda z'amasengesho zihoraho. Ni muri ubwo buryo tubikoramo, urebye bijya gusa n'ahandi hose. Sheikh Salima, amasengesho yo kuwa gatanu uvuze mu kanya, ubundi ni amasengesho agomba kubera mu musigiti. Kuyahagarika ntekereza ko abayoboke b'idini ya Isilamu bitaboroheye kubyumva, ndetse rero n'ikibazo n'abasengeri baza kuza gusubiza. Imisa yo ku cyumweru nayo ni imisa ikomeye ku bakirisitu. Babyakiriye bate abo muyoboye? Abo tuyoboye mu by'ukuri babyakiriye nk'ibintu nyine bigoye kubyakira, kubera ko ariko nanone barabiyumva kubera impamvu yatumye nyine tugera muri iki gihe, impamvu y'icyorezo cya coronavirus. Twese tuzi neza, tukaba tuzi n'ingaruka zacyo. Kuba rero kiriya cyorezo abayisilamu baramenye ko uburyo bwacyo bwo kugira ngo gikwirakwira ari uko abantu baba bashobora kuba begeranye mu buryo nk'ubwo dukoresha amasengesho, bityo bakaba barasabwe kuba bihanganye kugeza igihe wenda iki cyorezo kizacogorera. Barabyumvise, ariko natwe twakomeje gutanga inyigisho mu rwego rwo kugira ngo tubereke ko nta byacitse, nta n'igikorwa cyacitse, ahubwo kigomba kubaho abantu no kwitwararika no kubaha amabwiriza inzego za leta zitugezaho, no kugumya gukurikirana amakuru kuri iki cyorezo kugira ngo ejo kitatubere impamvu yo kugira ngo kitwambure ubuzima nk'uko tubona kigenda kigambura abandi bavandimwe bacu hirya no hino ku isi. Musenyeri mukuru Laurent Mbanda, misa yo ku cyumweru iciye kuri internet, ubona abakirisitu bayakira gute ugereranije na misa isanzwe baza bakigera mu kiliziya bakagerera mu rusengero? Kugeza uyu munsi kuva COVID-19 yatangira akajyaho ku ashyiraho ibwirizwa ritusaba kuguma mu ngo, twagize amahirwe yo gukorera misa yo ku cyumweru kuri televiziyo Isango Star ndetse no kuri televiziyo kuri TV Rwanda. Ubwo rero kuva twatangira message zacu zagiye zica kuri televiziyo, hanyuma kandi tukagira uburyo bwo kuyirezima tukayohereza kuri YouTube, tukayohereza kuri za message, tukayohereza no kuri WhatsApp. Kugeza uyu munsi rero uko tubibona na feedback tubona cyangwa se amakuru tugenda twumva, nuko rwose bitugaragariza yuko abakristo bakurikira, ndetse ntabwo ari abakristo gusa n'abandi bose bareba televiziyo bakurikira. Commentaire tugenda tubona rero ni nziza cyane. Byongeye twagize uburyo bwo gukurikirana nyine biciye muri izo za internet, bigaca muri izo za WhatsApp, bigaca muri za group abantu baba bakoze zo ku nkoranyambaga.
usanga yuko komantere turi tubona ni nziza zirubatse ahubwo hariho abagira bati ibintu rwose muzabikomeze rero kugirira misa mu kiliziya bishobora kuba byarimutse ikabera noneho muri za salo no mu ngo kandi bikarushirizaho kubaka no gukomeza abakristo bitavuze yuko tutifuza yuko twasubira mu nsengero turabyifuza kandi turizera yuko igihe bizaba bigaragara yuko bitashyira abantu mu kaga tuzasubiramo ahubwo tuzongeraho no kujya dukurikirana abakristo muri ubwo buryo n'ubundi twakoraga. Musenyeri Rukamba, mufite icyizere ko umukristo gatolika hose aho ari mu Rwanda ijambo ry'Imana muri kino gihe rimugeraho? Urakoze. Umva, ibi bintu ni ibintu byaje, iyi ndwara iza ari indwara ikomeye nk'uko babivuze kandi twese tuzi kumva. Buriya rero igikuru ku bantu cyane cyane ku bijyanye n'amadini ni no kubumvisha yuko kutajya mu misa ari ibintu bifasha kugira ngo badatera abandi uburwayi, kugira ngo badatuma abandi bamera nabi cyangwa nabo bakamera nabi. Ntega rero yuko bose babyumvise kubera n'ibyo duhora tubandikira, kubera n'ibyo duhora tubabwira. Ushaka misa wese hari uburyo bwinshi rwose bwagiyeho bwo kumufasha, ariyo Radio Maria yumvikana mu gihugu cyose, ari Sango Star dukoresha barayumva, ari televiziyo y'u Rwanda igaragarira mu gihugu cyose. Ni ukuvuga yuko wa wundi wa mukristu gatolika ushaka kumva misa, gukurikira misa, afite uburyo bwo kuyikurikira nta cyamuzika. Noneho hari nayo maradiyo yandi y'iruhande, usanga muri diyosezi runaka bakoresha iyi radiyo byegera abantu kurushaho. Numva rero bose bafite rwose uburyo bwo kuyumva, kandi urebye n'ubundi gusenga Imana ni ikintu dukora inyuma kigaragara ariko kijya mu mutima w'umuntu, kuko umutima ni wo mukuru, kwemera niko gukuru. Ni ukuvuga rero yuko bazi yuko no muri iyi misa bashobora guhura n'Imana bakaganira nayo bakumva ijambo ryayo. Ni ikintu abantu bose ubungubu bamaze kumenyera, ni ukuzatuma gusa bikomera na nyuma iki cyorezo nikirangira. Byagiye bigaragara cyane mu bihe bikomeye ko abayoboke b'amadini bitabaza cyane insengero. Muri kino gihe murabafasha gute, Musenyeri Mukuru Mbanda? Uburyo turi dufasha abakristo bacu ni muri bwa buryo twavuze, reka mbushyire mu buryo butatu. Kimwe ni uko twagiye dushyiraho groupe kuri za WhatsApp. Muri buryo rero bwa WhatsApp dushobora kohererezanya message, zaba kuri YouTube, zaba kuri message zire zimwe z'ijambo ry'Imana, noneho abantu bagashobora kujya bahana amakuru kandi baganirira kuri izo mbuga. Ibyo rero byagiye bikomeza nk'uko navuga, ubwo ni uburyo bumwe. Ubundi buryo bwa kabiri ni uko nk'abapastori turaganira, twamara kuganira tukagira message, twamara kugira message twateguye kandi twayerekanije kandi twumvikanyeho, tukayohereza pastori nabo bakayoherereza abakristo bari ku mbuga zabo kandi bari ku matelefoni. Ubwo ni ubundi buryo. Ubundi buryo rero bwa gatatu navugaga ni bwa bundi bwa televiziyo na radio, nabwo bwagiye bukoreshwa. Ibyo rero byagiye bikora mu buryo bwo kubakomeza, mu buryo bwo kubaha amabwirizwa no kubigisha ijambo ry'Imana, ndetse no mu buryo bwo kubashishikariza kwitana naho, kugira ngo nabo ubwabo koko bagaragaza urukundo, bavuga ubutumwa mu buryo bwo kwerekana urukundo, mu buryo bwo kumenya abo baturanye n'uko bameze, n'icyaba kibagoye, n'uburyo bashobora gufashanya. Muri ubwo buryo bwo gushobora gufashanya kugira ngo nejo bundi ntihagire umuturanyi uraza umwana ubusa kubera yuko atagifite icyo agira. Ni uburyo rero tubona yuko nanone byaduhaye uburyo bwo kuba wa munyu n'umucyo w'isi. Ariko se aho ni ukubafasha kuri roho, kubafasha mu byerekeranye n'umubiri, hari icyo mubafasha? No kubafasha mu buryo byerekeranye n'umubiri nicyo nari ndiho nkubwira yuko dukwiye kuvuga ubutumwa mu buryo bwerekana urukundo. Muri ubwo buryo bwerekana rero urukundo, twagiye tureba aho tubona yuko
hari ubukene cyane cyane mu bakoreraga za Nyakagizi, tukagerageza gutera ishyaka abakristo kureba utuntu bashyira hamwe bakagira icyo biga mu bagakira hamwe bagafasha bagenzi babo. Icyo kimwe nk'uko itorero naryo ryagiye rishaka uburyo kandi ryashaka uburyo rikagira abo rigenera rikoranye n'inzego z'ubuyobozi bw'igihugu hasi cyane cyane mu midugudu n'ahandi, tukareba tukavuga ngo nimudufashe kumenya no kwidentifiya abantu baba bakeneye ubufasha turebe uko tubafasha. Ibyo nabyo twashoboye kubigeraho kandi twarabikoze mu bice by'aho turi. Buriya muri Eglise Anglicane dufite amatsinda cyangwa se amatorero shingiro. Ayo matorero shingiro rero abantu baramenyana, kandi uko bamenyana bamenyana bagenzi babo, kandi nk'uko bamenyana bakamenyana bagenzi babo bamenyana n'ubuyobozi bwabo. Rero iyo abapastori bashoboye gukorana n'abayobozi b'inzego z'ibanze mu mudugudu ahantu, biroroshye cyane kugira ngo mumenye abantu batishoboye noneho mukagerageza gukoranira hamwe kugira ngo mubafashe. Ibyo rero twagiye tubikora henshi kandi hashoboka, bikaba rero ubwo ari uburyo nabwo bwo kubitaho mu buryo bw'umubiri. Musenyeri Rukamba, Kiliziya Gatolika irafasha abakirisitu bayo gute muri kino gihe? Mbere na mbere ikintu dukora nk'uko n'abandi babivuze ni ukubafasha ku buryo bwa roho, kuko umutima niwo mukuru. Twavuze ukuntu tugerageza gutuma bashaka ukuntu bashobora guhura n'ijambo ry'Imana, amaradiyo, za WhatsApp n'iki. Ibyo ngibyo ni kimwe mu bintu twagerageje gushyiraho ku buryo bugaragara. Ikindi rero mu bijyanye noneho n'uburyo busanzwe bwo kubaho, twasabye abakristu nk'uko Arshoveke Mbanda yahoze abivuga, kwita kuri bagenzi babo hirya hino, kureba kumenyana. Imbuga zihari hirya no hino zituma bamenyana, bakamenya n'uweze nabi kurusha abandi cyangwa se abameze nabi bose. Hanyuma rero tugerageza no gukoresha na Karitasi, za Karitasi wacu n'ubundi zisanzwe zikora kuva ku miryango remezo kugeza kuri Caritas Rwanda, binyuze kuri Caritas ya Paruwasi, Caritas ya Diocese, Caritas Rwanda, ku buryo ejo bundi mu gihe twatanze urebye amafaranga yose yatanzwe kugeza ubu binyuze muri Caritas, kuko iby'abantu ku giti cyabo ntabwo twabimenya neza, ariko binyuze kuri Caritas byari bimaze kugera kuri miliyoni 163 zagiye zihabwa abantu hirya no hino mu madiyosezi yose. Ni akantu gato birumvikana, ariko nk'uko na Joseph Mbanda yabivugaga, hari ibintu na leta ikora nayo ifasha abandi, ni ukureba ukuntu abantu bose twagerageza kubafasha. Reka tuvuge no ku kibazo cy'amaturo. Ubundi amaturo yatangirwaga mu nsengero, none ubuko zafunze murayakira gute Musenyeri Mukuru Mbanda? Amaturo ntabwo ari cyo kintu dushishikariyeho cyane, nubwo twizera yuko amaturo ari uburyo bwo kuramya Imana. N'ubundi wari usanzwe afite uburyo, akaba yarigishijwe, akaba koko ari umukristo, niba afite ikintu inikamu cyangwa se icyo yinjije, biroroshye cyane kugira ngo agire n'uwo mutima wo gutanga ituro. Ariko niba ntacyo yinjije, ntacyo ari bushobore kugira ngo kura muri iryo turo atange cyangwa se muri icyo cyacumi. Tukaba rero tubona yuko abakristo barakomeza gutanga icyacumi ku bafite uburyo bwo kwinjiza imishahara cyangwa se babona imishahara, abandi nabo baratura ku bafite umutima n'uburyo n'ubushobozi gutura baratura. Abashoboye gutura rero hari uburyo bwinshi, kuko hari uburyo bwari busanzwe abantu bakoreshaga za momo, no gukoresha uburyo bwohereza amafaranga kuri za telefone, hari uburyo se bakoreshaga bacishije ku mabanke, nabi byo yarabikomeza. Byose birumvikana yuko uko amaturo yazaga cyangwa se uko byacumi byazaga ntabwo ariko biri, kuko turi mu bihe bigoye. Ubwo rero ubwo bushobozi hari abatabufite, rero birerekana yuko bizagira impact ku nini cyane ku itorero, bizagira ingaruka. Ibyo ngibyo ni ibintu twiteguye, ni ibintu tuzi, ariko icyo nshaka kuvuga yuko
nubundi wari usanzwe ufite umutima wo kuramya Imana mu buryo bw'amaturo n'amashimwe n'icyacumi akaba afite uburyo nubundi ntabireka ngo nuko ibintu bikomeye kuko tuzi yuko nubundi itorero mu buryo bw'amateka itorero ryagiye ritungwa n'abakristo nta handi itorero rivoma nta handi itorero rikura nta ubwo rero ibyo bizagira impact ariko itorero ryo riracyariho umuriro riracyariho amazi riracyariho umunyezamu ibyo rero abakristo iyo bafite uburyo barabizirikana iyo batabufite ntawabibarenganiriza ahubwo igikuru cyane nuko twareba ukuntu dufasha abari mu bihe bigoye Musenyeri Rukamba Kiliziya Gatolika ubu irakira amaturo gute urebye birashoboka ko hari umuntu waba atanga ituro ariko urebye nta nayo ubu ngubu uko nyine akenshi baturiraga mu misa noneho ukanongera uko n'abantu gutura kwabo byagabanutse kuko nabo ntacyo bafite kugeza ubu usanga ari diyosezi igerageza gutunga nk'abapadiri ubundi Caritas ntabwo tuyivanga n'ibyo by'amaturo Caritas aba ari iy'abantu abakene urebye rero ubu ngubu twebwe nta kunama ibindi byo gutura bimeze ntabwo bimeze neza gusa rero twizera nk'uko nanone Musenyeri Mukuru yabivugaga turizera yuko ibi bihe nibirangira tuzongera dusubirane tuzongera tubeho amadini atungwa n'amaturo y'abakristu ikindi ni uko abantu bashobora no gufashanya hari amaparuwasi abakennye andi ashobora kuyafasha imana tugira ni uko ibyo ngibyo by'ingorane z'amaturo bigaragarira cyane mu maparuwasi ari mu mujyi nk'Butare hano nk'i Kigali amaparuwasi yo mu cyaro yo kubera ko abafite munsi y'urugo abafite urutoki abafite ibibatunga ku buryo buhagije Musenyeri Rukamba ndagaruka gatoya kuri icyo kibazo cy'amaturo ariko mufti yagarutse mu kiganiro reka nongere nsubire inyuma kuko namubazaga icyo bare mu gukorera abayoboke b'idini ya Isilamu muri kino gihe mu by'ukuri ibyo dukora muri iki gihe byo ntago ari byinshi kubijyanye no gufasha abakeneye imfashanyo cyangwa se abayisilamu bagenzi bacu tugira buriya uburyo tugenda tugira imiryango itandukanye mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda imiryango y'urubyiruko imiryango y'abari n'abategarugori imiryango y'abahaji imiryango y'abayisilamu bafite tukagira nanone n'ubundi buryo abayisilamu batangamo amaturo yabo banyujije mu buryo bw'iyo munsi bw'ikoranabuhanga bw'amabanki ndetse na za mobile money ubu buryo rero nyuma yo kugira ibyo twegeranya twashoboye kubona n'ubwo muri iki gihe nk'uko twababwiye nyine bitagenda neza nk'uko byari bisanzwe mu minsi ishize nibwo twakoresheje kohereza muri aba bagenerwa bikorwa kuko abenshi tuba dufite kontakti zabo bityo kubaca ntabwo babigoranye ariko nk'uko mubizi abantu batanga imfashanyo cyangwa se ubufasha hari igihe bazizana ari amafaranga cyangwa se bakazana ibiribwa harimo ibiribwa usanga bibaye ingorane kubera ko kugira ngo uzashobore kubigeza kubo ugomba kubigezaho ubusanga harimo ingorane niyo mpamvu twifatanyije cyangwa tukavugana n'inzego bwite za leta cyane muri uku kwezi kwa Ramadhan nk'uko mubizi ni ukwezi abantu baba bagomba kuzirikana ba bandi batishoboye ndetse bagatanga n'amaturo yabo ubu rero turakorana n'urwego rw'akarere cyane mu mijyi mu rwego rwo kugira ngo abayisilamu bakeneye ubufasha abagoboka muri ibi bihe umurongo wa telefone wa mufti ntago umeze neza reka nsubire kwa Musenyeri Rukamba hamaze iminsi hagaragazwa amabaruwa y'abayobozi ba Kiliziya Gatolika mu Rwanda basaba abakristo gutanga imfashanyo yo gutunga abapadiri ese indwara ya coronavirus yaba yarahungabanyije Kiliziya ku buryo itagishoboye gutunga abapadiri bayo nuko bavugaga
kubahungabanya ko guhungabanya abapadiri cyabatungaga iki byarabahungabanije ariko noneho nari amabaruwa nu kureba ikirimo guko ari ukuntu bayavuze cyane atari n'ibintu bikomeye cyangwa ibyo abantu bakeka ari nk'ibaruwa ya mbere yavugaga ukuntu abapadiri basaba abakristu kubafasha n'ibaruwa yanditswe n'umupadiri umupadiri mukuru yumvikanye n'inama nkuru ya paruwasi baravuga bati bon noneho aho nibyumba aho ni hehe aho nibyumba aravuga ati noneho nimureke turebe ukuntu twabafasha mutihe umurongo mutihe konti dushobora kuyashyiraho bon barabibaha yari ibintu bumvikanyeho kuko nabibajije na musenyeri yabimbwiye ari ibintu bumvikanyeho hanyuma rero basaba na musenyeri sukuve wenda kugira ngo ibyo bintu bigire imbaraga hanyuma iyo baruwa irasohoka ya muri social media abantu rero bagakeka yuko ari byo wenda bakoze gusa ariko nko muri iyo diyosezi ya Byumba hari ahandi hantu henshi henshi cyane yewe no muri iyo paruwasi ya Byumba bafasha abakristu iruhande gusa bangaga yuko abapadiri babo bagira ikibazo nabo ubwabo kuko ahenshi biri mu bufatanye bw'abapadiri n'abakristo kugira ngo n'abapadiri batagira ikibazo cyane cyane ku bijyanye no kubatunga nk'uko bavugaga ibiryo n'iki birumvikana yuko nk'abakozi bagize ikibazo kuko kugira ngo uzabone amafaranga yo kubahemba birakomeye noneho rero na leta yarabitubwiye ikintu cyagombye gukorwa n'ukumvikana ahandi n'amabaruwa bandikira wenda nk'abapadiri bari hanze ngo bafashe bagenzi babo ibyo ni ibisanzwe bashobora no kuba babafasha n'ubundi nta kintu numva kidasanzwe gusa babifashe nk'ikintu cyo kuvuga ngo barashaka gufasha abapadiri kandi abakristu nabo batifashije nuko musenyeri Mbanda yabivugaga ubutanga ni ubushoboye utabishoboye n'ubundi biba ari ituro biba ari ukuntu abantu biva ku mutima wabo ariko nanone hari n'ikintu ibingibi byatwigishije ni uko ibyo aribyo byose uko bimeze kose na mbere byari biriho gato ariko n'ubu ngubu noneho cyane ni abapadiri bagomba kumvikana n'abakristu babo bagashaka uburyo batunga iyo paruwasi bagashaka uburyo bakwita no ku bakene babo no ku bantu batishoboye babo ntabwo rero ari ibintu byashyiraga hamwe mu ruhande rumwe abapadiri ngo bo babeho abakristu bo ntacyo tubarebaho batanze amafaranga menshi muri diyosezi ya Byumba afasha abakene hirya no hino nk'ibyo twahoze tuvuga muri iki gihe nyine cya coronavirus none musenyeri i Vatikani ntacyo bafasha kiliziya mu Rwanda Vatikani ni leta Vatikani ni hejuru ishobora kudufasha ishobora kugira ukuntu hari amafaranga make bavuze ko Caritas Internationalis izatanga ishobora gufasha ariko ayo mafaranga ntahabagera ni isi yose ni ibihugu by'i Burayi ni ibihugu byo muri Afurika ni ibihugu bya Aziya na Oceania ni ukuvuga yuko ni imbaraga ziri muri twebwe twebwe tugerageza kubaho naho ubundi utegereje ibyo muri Vatikani baguha byazasanga wenda byazari duke kandi bikazasanga wenda n'abantu barabize uko bikira iradiyo mwumva ni BBC gahuza miryango mbibutse ko mushobora gukurikirana iki kiganiro kuri FM Igoma ni Bukavu aho ni muri Republika ya Demokrasia ya Kongo muranadukurikira kandi kuri Kisoro FM muri Uganda no kuri internet kuri bbc.gahuza.com dukomeje kino kiganiro ku ngaruka z'icyorezo cy'indwara ya coronavirus ku madini mu Rwanda hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri info@bbc.co.uk Sheikh Salim haherutse gusohoka ibaruwa iteguza abayobozi b'imisigiti ko bagomba kwitegura kwimenya
kubera ko amafaranga bahabwaga atazaboneka kubera ingaruka z'indwara ya COVID-19. Ibi ni ukubera riri yaturo mwita sadaka ryagabanutse. Mu byukuri ntaho yibeshye. Urebye abantu twabwiye n'abantu twageneraga akantu twita gahimbaza musiki bishingiye nyine ku bihe turimo, uburyo bw'amaturo bwabaye hanze, kuko icyo tubagenera gikomoka muri ayo maturo, kandi murabona ko muri ibi bihe tudashobora guhura kugira ngo ibikorwa by'amaturo bigende neza. Niyo mpamvu twabaye tubasabye ko bihangana kugira ngo tubanze dutambuke muri ibi bihe, ariko bizasubukurwa igihe cyose amaturo azaba yongeye gusubira mu buryo nk'uko bikwiye. Mu by'ukuri ntabwo dufite uburyo ndetse n'ubushobozi bwo kubona amaturo mu buryo bworoshye, cyane cyane nk'uko mubizi abatugana n'abazana ayo maturo ntabwo dushobora kubabona kuri izi mbuga tuba tuganiriraho, cyangwa se aho duhurira dushobora kuba twapanga gahunda izo arizo zose. Bityo rero twagize ikibazo cy'intege nkeya kubera nyine ayo maturo ya sodaka nk'uko wabivugaga, ubu ntabwo dushobora kuyabona kubera ko guterana bidashoboka, ariko bizasubukurwa igihe cyose tuzaba dusubiye mu buzima busanzwe n'ubundi ibintu nk'ibi ngibi abantu babimenyereye. Mu kanya narimbajije Musenyeri Rukamba nti Vatikani nta kibafasha, nawe ndagira ngo nkubaze Saudi Arabia nta kintu bafasha? Saudi Arabia burya rega nta n'uwifasha cyane burya, kuko yo ntago strictire yashubatse gutyo, gusa tuba dufiteyo nyine abafatanyabikorwa nka gutyo hirya no hino. Ariko kubera iki kibazo kiri ahantu hose mu isi, abenshi muri iki gihe ntago bari gukora, bari mu bihe nk'ibyo turimo, bityo ntago twabategereza, kuko nibaza ko nabo bazagaruka mu mirimo wenda mu gihe natwe tuzatuyigarutsemo, kandi abafashwa muri iki gihe nibwo bakeneye ibyo bafashwa. Musengeri, ntabwo dufite abantu bashobora kugira icyo badufasha cyangwa dufatanya kubera ko ibintu byose byarahagaze. Musenyeri mukuru Mbanda, hari abasigaye bavuga batera urwenya ngo umushumba kama izaragiye, maze bakavuga bati umukristu ntibyaba byiza muri kino gihe agumanye ituro rye rikamugoboka kubera ko benshi batagikora, maze ahubwo akazongera gutura neza kino cyiza kirangiye. Ngira ngo rimwe na rimwe hari abatumvikana kandi batamenye uko amaturo n'ibya cumi bitangwa n'uko bimeze ni n'amateka y'itorero. Nibaza rero yuko gutura cyo kimwe no gutanga icya cumi biva ku mutima. Umutima ushaka, ntabwo nzi yuko hariho dini n'imwe ifite itegeko ngo ugomba kubikora gutya byanze bikunze. Iyo umuntu rero bimuvuye ku mutima, nuko aba afite aribwo buryo bwe bwo kuramya Imana. Kubw'icyo rero agiye guhabwa umwanya kugira ngo ashobore kuramya Imana muri ubwo buryo. Nawe rero kuvuga ngo mbanza ni jyewe ufite ubukene, hanyuma isigaye nawe uzirwaneho, ntabwo ari ku itorero rikora, nta n'ubwo ariko ryigisha. Ubwo ngira ngo numva yuko byaba biciye mu nyigisho z'ubuyobozi atari bwo. Ituro n'icya cumi ni ukuramya Imana. Reka rero abantu baramya Imana mu buryo umutima wabo ubayoboye kandi uberekeje ku Mana. Shehe Salim, kino gisibo cya Ramazani abayisilamu mu Rwanda muri bino bihe bagikurikiza gute? Mu by'ukuri gisibo cya Ramazani twatangiye ni ukuvuga ko abayisilamu bagomba gusiba nk'uko bisanzwe, biyiriza kandi bazirikana amasengesho cyane, ndetse no gusakambira Uwiteka cyane muri ibihe bikomeye, cyane ko twizera ko mu kwezi kwa Ramazani iminsi yayo ya mbere icumi ari iminsi y'amahoro ndetse n'impuhwe. Bagomba kugerageza rero gusaba impuhwe z'Uwiteka kugira ngo Allah adufashe dusohoke muri ibihe bikomeye turimo. Ikindi bagomba kumenya ni uko bagomba kwitwararika ku mabwiriza ndetse n'amategeko yatangiwe, ndetse tukabwirwa n'inzego bwite za Leta yo kuguma mu rugo, kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi, kandi bakamenya ko muri ibi bihe nk'uko Imana yacu Muhammadi yabitushishikarije ndetse ikaba itutoza, bagomba kuzirikana ba bandi bafite intege nkeya, babafasha, babavunguriraho, babasagurira ibyo
nabo Imana yabashoboje kubona. Ikindi bagomba kurangwa nacyo ni ubufatanye n'urukundo ndetse no kwifurizana ibyiza, ariko kubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Mu gihe cy'igisibo cya Ramazani hari isengesho rikomeye riba buri munsi ryitwa Tarawehe ndakeka, kandi rigomba kubera mu musigiti. Benshi mu bayisilamu bavuga ko ritabaye muri ubwo buryo usanga Ramazani rwose itakira Ramazani. Murabikora gute? Buri dini ya Isilamu iteganya ubuzima bubiri, ubuzima mu gihe gisanzwe n'ubuzima mu gihe cy'amage. Ni ukuvuga iyo ari mu gihe cy'amage, buriya na rirya sengesho dukora ryitwa salati, ubona ko dukora ibyo twitaraga enye, wemerewe gukora imwe, umwanzi wabona kugarije ugahunga ugakora izindi rakawigindira ugize aho ugira umutekano. Umutekano no kubaho ni ihame rikomeye cyane mu dini ya Isilamu, bityo rero kubungabunga ubuzima bw'abantu ndetse n'ubuzima bw'umuntu birakomeye cyane kurenza icyo ari cyo cyose. Tarawehe ni isengesho ry'umugereka, umuntu yemerewe kuba yarikorera ku musigiti, nako ni Imana Muhammad yadutoje. Ariko mu bihe nk'ibi ngibi biremewe ko ushobora kurikora n'iwawe mu rugo, kuko n'andi masengesho y'ibanze ariyo masengesho atanu mutegekwa, kuko yo utanayakoze ubu ni icyaha. Ubu turimo turayakorera mu rugo kandi Imana irayandika kandi ikayemera. Itaro ni isengesho ry'umugereka, bityo rero kuyikora ni byiza, ariko utanayikoze ntubihanirwa, nta nubwo ushobora kwibonera icyaha. Ni ibintu byari bimenyerewe ko imisigiti itegurira abatishoboye igaburo bita iftar rirangiza umunsi w'igifungo. Ibi murabikora gute muri kino gisibo? Mu by'ukuri abantu benshi baba bakeneye iyo funguro ni ba bantu usanga n'ubundi bakeneye ubufasha. Tuba tubafite rero mu mariste yacu, ubu twakoresheje uburyo bwo kubageraho rugo ku rugo nk'uko gahunda n'ubundi hano mu gihugu bimeze, tubashyira iryo funguro. N'ubu hari gahunda turi gutegura ku buryo iminsi iri imbere bamwe rizabageraho ribasanze iwabo mu rugo. Hanyuma ubundi ubusanzwe hari abantu bamwe barimo abagore batwite batemererwa gufunga mu gihe cya Ramazani. Muri kino cyorezo cya coronavirus hari abandi bantu bavuze ko cyane cyane abari mu myaka iri mu zabukuru ko bagomba kwitonda cyane kubera kino cyorezo, ubo nabo barasonewe. Umuntu wese utujuje kondisiyo y'ubuzima buzira umuze, usibye nabo ngabo nanjye nawe, igihe urwaye cyangwa ufite intege nkeya, ntabwo utegekewe icyo gihe gisibo kuri wowe, ntabwo ari itegeko. Baremerewe rwose abo bantu, bagomba kubanza gusigasira ubuzima, bazagira imbaraga n'ubushobozi bagasiba gukomeza ibikorwa bihoraho. Mufti, hari bamwe mu baganga bavuga ko kwicisha inzara mu gihe cy'igisibo nk'iki byumisha mu mihogo ku buryo bishobora kongera ibyago byo kwandura iriya ndwara. Bakavuga rero bati gufunga mwaba mubiretse, noneho mukongera imfashanyo igenerwa abatishoboye muri kino gihe. Ubivugaho iki? Kugeza ubu ntacyo nyina bivugaho, ibyo ni iby'abaganga. Ariko iyo bibaye n'iby'abaganga, burya twe nko mu Bayisilamu tugira urwego rushinzwe gufata ibyemezo twita fatwa. Icyo iyo kimaze kugaragara ko ari ikintu koko cyakorewe ubushakashatsi kitarimo amarangamutima, kizanwa kuri urwo rwego bakagisuzuma, noneho bakakirebera mu rwego rw'idini bagafata icyemezo ndetse kigasohoka kikubahirizwa, ku buryo binashoboka rwose ko abantu bavuga bati birahagaritswe. Ariko kugeza ubu nta bintu byashoboka kubera ko ubushakashatsi batubwire ko kuko umuntu wasibye akanabagize ikibazo kubera ko basibye, numva ari ukugifataho icyemezo none aha ngaha byagorana, wenda mu gihe kizaza wenda birashoboka. Musenyeri Rukamba, amasakramentu kwicuza ibyaha, kubatiza, birakorwa gute muri kino gihe? Twabaye tubihagaritse kuko na leta yabidusabye. Ubundi kwicuza ibyaha byo umuntu biranashoboka wumva uremereye cyane yuko wareba mu padi, ariko atari ibintu bifite organization. Ariko kubatizwa, gushyingirwa, ayo masakramentu yose ahuza abantu, ubungubu twabaye tubihagaritse, bizongera gutangira icyorezo cya coronavirus kirangiye.
cyangwa kigabanutse sinzi uko bizabimeze ariko ubu ngubu ntabihari Musenyeri mukuru Mbanda namwe mwarabihagaritse natwe twarabihagaritse nkuko Musenyeri Rukamba amaze kubivuga natwe twarabihagaritse byose kugeza tuvuye muri iki gihe cya lockdown gihe cya kata Kiliziya y'Abangilikani mu Rwanda hari ibikorwa ifite byinjiza amafaranga kugira ngo ibashe kwitunga ngira ngo ari nk'amazu akodeshwa cyangwa mufite n'amahoteli kumigendo zarahagaritswe ntago byahungabanyije umutungo w'itorero umutungo w'itorero warahungabanye cyane cyane kubafite amazu y'amacumbi nk'ama guest house n'ibindi cyangwa se abari bafite amazu ashobora gukoreshwa mu buryo bw'ubucuruzi akagira icyazana kikaba cyakwinjira mu itorero ibyo byose byarahungabanye ni koko ariko twiringira Imana yuko igihe ibintu bizaba bisubiye mu nzira tuzongera tugahaguruka tukagenda amasomo tumaze kwiga irebye muri iki gihugu cyacu ukareba mu mibereho yacu n'iyitorero ndetse igihe cyose umuyaga uraza imvura ikagwa ariko izuba riratinda rikagaruka rikaka hari umuntu wavuze ngo uko ijoro ryaba riremereye kandi ruhije kose buratinda bugaca natwe rero turizera kandi dufite ibyiringiro ku Mana yuko ibihe biri imbere bizaba byiza nubwo habaye ihungabana ry'umutungo tugomba kugira uburyo bwo kubyifatamo tugomba kugira uburyo bwo gucunga uwo mutungo wari wose dufite ubu ngubu kandi tugategura uburyo bwo kubivamo gusura abarwayi ni ikintu gifatwa nk'igikorwa cyiza mu idini ya Isilamu ndetse no mu madini y'abakirisitu mwaba mwarateganije uburyo mwasura abarwayi muri kino gihe Musenyeri Rukamba bu gusura abarwayi yari abantu bake yari abantu bawe ushobora gusaba uruhusa bigakunda ariko rero ku bantu benshi nibikunda kuko bakubaza urya bakakubwira yuko ugomba kuguma mu rugo ariko abarwayi bafite n'ababitaho ngo ngubwo ni ibintu bishoboka kugeza ubu ngubu n'abantu barwaye iriya ndwara ya COVID-19 twari twagira inanga kuko bibera mu bitaro uravuga aho ngaho muri diocese ya Butare muri diocese ya Butare mu Rwanda urebye bibera ahantu hamwe na hamwe abantu bakarwara nyuma bagasohoka leta ibona ibyitayeho ariko twebwe turi noneho no muri za diocese za kure ntabwo abo bantu tubazi ntabwo bahari kugira ngo kuko nabo baba ari abantu bakenera gusurwa iyo baguha imyenda wenda uko wabigira iburayi imyenda yindi wambara kugira ngo uwo muntu atagutera indwara ni ibintu rero biriho ariko ku buryo bugufi kuko abantu nyine ntibashobora kugenda wenda gusura umuntu wawe nabwo ubisabira uruhusa ni kimwe na biriya bindi byose bigize ibyago ugapfusha umuntu bakwemerera kujya kumushyingura ariko bagaha uruhushya abantu bake kuko nyine abantu badashobora kugenda ibyakomeye rero ariko birakorwa buhoro buhoro uko bishobotse Shehe Salim namwe birakomeye kubikora mu kino gihe urabizi tugira amashyirahamwe y'urubyiruko y'abadamu babikora iko kazi cyane ku munsi w'icyumweru wa buri cyumweru ubu rero kubera ko nyine turi muri ibi bihe bitoroshye biragoye cyane kuko bagenda ari itsinda ry'abantu benshi kandi icyo ngicyo murabizi ko ikintu gihuza cyangwa gikusanya abantu benshi muri ibi bihe by'ibi ngibi batari cyiza ubwo rero ibyo bikorwa muri rusange bisa nk'aho mu buryo bwa rusange byahagaze ariko wabikora ku giti cye ariko ku buryo nka organisation nka institution y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda twabihagaritse ku byahagaranye n'ibindi bikorwa byose byahagaritswe muri iki gihe turi mu kato muri kiliziya y'Abangilikani naho byahagaze Musenyeri mukuru Mbanda ngo iyo abantu bari mu bihe bidasanzwe bakora mu buryo budasanzwe ku bw'icyo rero ku bwanjye icyo nakwita gusura abarwayi gusura abakristo ntabwo twabihagaritse ariko ntitubikora mu buryo busanzwe reka ntange urugero rumwe nuko nicara byibuze nkiyemeza yuko kabiri mu cyumweru ngiye kuvugisha
abandi basengeri bagenzi banje dukorana kuri telefone kigero ndabahamagara nkaganira nabo kuri je ibyo gihemba nkoze icyo nita visite pastorale aba pastore nabo tugerageza kubagira inama ku matelefone kugira ngo bite kuba Kristo babo mu buryo bwo kubahamagara ku matelefone mu buryo bwo kubasengera ku matelefone n'abarwaye kubazanya amakuru no guhana amakuru nicyo kimwe kandi n'abayoboye amatsinda basanzwe bayobora amatsinda nabo baba bafite muri ayo matsinda butwite torero shingiro baba bafite amatelefone y'abantu bari basanzwe basengana bari basanzwe bagirana kwiga ijambo ry'Imana abo bafite amatelefone rero nabo tugerageza kubashishikariza kuba bahamagarana kugira ngo cya kindi cyari gikwiye cyo gusurana cyo gusura abarwayi cyo gusura abakristo cyo kugendera abakristo gikorwe mu buryo budasanzwe mu buryo bwa telefone mu buryo bwa WhatsApp mu buryo nyine budasanzwe ntabwo twakora nkuko byari bisanzwe mu bihe bidasanzwe birumvikana abakirisitu inyigisho bagombye kuvana muri kino cyorezo ni iyihe Musenyeri Rukamba mbona abakristo cyambere bagomba kuvana muri iki cyorezo ni ukwiringira Imana ni ukumva ko Imana ibakunda ibashakira icyiza hanyuma ntibabe bonyine ngo bigunge mbe yuko ibyabo birangiye ikindi ni ukumva yuko ibi bizarangira ntabwo ari ikintu kitazarangira muri iminsi turibuka yuko Yesu Kristo yazutse akava mu rupfu n'urupfu turimo ruzarangira gusa natwe tugomba gushyiraho akacu kugira ngo dufashe iyo mana twubaha ibyo batubwiye gukora niba batubwiye kutegerana ntitwegerane niba batubwiye kutagenda umuntu wenda kutavugana umwe ari hafi y'undi cyangwa batubwiye gufata agapfukamunwa ibyo byose kumva yuko ari ibintu bigira neza kandi bireba buri wese hanyuma rero itegeko rikuru muri kiliziya mu bakristu bose ni itegeko ry'urukundo ni ukuvuga yuko ugomba gushakishiriza mugenzi wawe ikiri icyiza kumenya umukene kutagirira nabi undi kumva yuko ubuzima bwe buri nawe mu maboko yawe ntiwumve yuko ushobora gukora uko ubonye niryo tegeko riri hejuru y'ibindi byose iryo tegeko Imana ihora itwibutsa Yesu Kristo yatwibukije guhora dukundana inyigisho abakristo bagombye kuvana muri kino cyorezo ni izihe Musenyeri Mukuru Mbanda inyigisho twakura muri iki gihe bwa mbere ubwo ni ukwibuka yuko Imana ari yo buhungiro bwacu kandi ni ukugira ibyiringiro ku Mana kuko Imana igihe cyose wari dutabasha ntabwo iki ngiki ari cyo cyorezo cya mbere isi yose iciyemo mu byorezo byose twabonye twagiye tubona yuko Imana itabara kandi igatabarira igihe kandi tuzi yuko Imana ikoresha abantu mu buryo bw'abahanga abo yahaye ubwenge mu buryo butandukanye ubwo rero icyo turi bukuremo harimo amasomo menshi harimo isomo ryo kwiringira Imana harimo isomo ryo kwiga uburyo bwo kwigira no kwitunga no mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi harimo isomo ryo kwiga uburyo twarushiriza gukurikirana abakristo mu buryo bw'ivugabutumwa twifashishije ikoranabuhanga harimo uburyo bwo kurushiriza gutekereza ibihe bikomeye n'ibihe bigoye harimo uburyo bwo gukuramo inyigisho zo gukomeza abakristo bacu kugira ngo ntibajye batwarwa n'imiyaga yose kenshi na kenshi mu bihe nk'ibi ngibi haba impanuro zitandukanye hakaba ubuhanuzi butandukanye bushobora kuyobya abantu cyangwa ukabashyira mu nyigisho zitari zo hari byinshi nitwava muri iki gihe cy'akato nk'abayobozi b'amatorero cyangwa se b'idini cyangwa se b'itorero Anglikani mu Rwanda tuzicara tukareba tukavuga ngo twize iki aho tuvuye
nizihe nyigisho twakuramo zaturushirizaho gukomeza kubaka itorero rikomeye no kubaka abakristo mu buryo bw'umwuka n'umubiri no kuvuga ubutumwa mu buryo budasanzwe kandi no kurushirizaho gufatanya mu buryo bwo kubaka igihugu cyacu n'ubumwe bw'abakristo. Mufti Sheikh Salim, inyigisho abayoboke b'idini ya Isilamu bagombye kuvanamo kino cyorezo ni iyi? Inyigisho bagomba kuvanamo ni uko bagomba guhora biteguye, bakamenya ko Uwiteka ashobora kukugerageza igihe icyo ari cyo cyose, rimwe, kabiri cyangwa se kenshi mu buzima, ariko icyangombwa ni uko utagomba guhungabana hanyuma biguca intege, ahubwo ugomba gukomera kuko nyuma y'iryo geragezwa ushobora gusohoka mu gerageza neza, ni wa wundi usohokamo afite ukwihangana. Nibaza ko ibi bihe rero byigishije abantu ndetse bizanatwigisha kwihangana cyane, ndetse bikatwigisha n'urukundo hagati y'abantu, ndetse bikatwigisha n'isomo ryo kuba bamagirirane, ryo gufashanya, kubana hamwe, kunganirana ndetse n'urukundo. Nibaza ko inyigisho zagiye zitangwa muri ibi bihe, yaba ari kuri izi mbuga nkoranyambaga, ku mateleviziyo, ku maradiyo n'ahandi, iki nicyo zagiye zishyiraho cyane, zitsindagira ko abantu bagomba kugira ubufatanye n'urukundo no kwakirana hagati yabo kugira ngo bashobore kubaho muri uyu muryango mugari twese twifuza kubamo utekanye. Ikindi abantu bagomba kumenya mu bihe nk'ibi ngibi ni uko bagomba kuzirikana amasengesho cyane, kuko igihe cyayo iyo umuntu ari mu kaga no mu mage niho Uwiteka aba amutegereje kugira ngo amufashe kandi yumve n'ubusabe bwe. Nibaza ko icyo nagira inama abayisilamu n'abandi muri rusange ni uko basaba Uwiteka kugira ngo adufashe kugira tuve muri iki gihe turimo cya COVID-19, kuko ni igihe gikomeye, ni igihe gishobora gutuma ndetse rimwe na rimwe n'abantu batumvikana kubera nyine ibibazo cyagiye kizana. Ikindi ni uko bagomba guhora bazirikana ko Uwiteka ari we nyir'ububasha, nyir'imbabazi, ari nawe nyir'imbaraga bagomba kwiringira, hanyuma tukubahiriza amategeko n'amabwiriza tugezwaho n'abifite mu nshingano, asigaye tugakomeza ubuzima bwacu neza muri iyi si yuzuye amahoro. Mu gusoza rero kino kiganiro, reka mbabaze kino kibazo. Hari abavuga ko kino cyorezo ari igihano cy'Imana ku bantu, ngo kubera ko basigaye bakunda iby'isi bikabije, bakangiza ibidukikije. Ibyo mivugaho iki nk'abantu bayoboye abagize ijambo ry'Imana ku bandi? Reka mpere kuri Sheikh Salim. Ibyorezo byagiye bibaho kuva kera, ni nk'uko ubwo ari n'ibyo na za malaria burajya n'ibyorezo n'izindi ndwara. Ni ukuvuga ngo Imana yagiye izana ibyorezo kuva igihe isi yatangiriye kugera uyu munsi. Iyo habayeho rero igihe cyacyo kibona ko kigomba kuboneka ku isi kiraza, cyangwa ni uko abantu bagomba kumenya ko nyine bibiri nabyo mu bintu by'ibiremwa byaremwe n'Uwiteka, kandi umuntu akamenya ko Uwiteka muri iyi si atabana n'ibyiza gusa, harimo n'ibindi by'ingorane n'amakuba, ari naho idini cyane burya riza rigafasha umuntu kugira ngo akomere naramuka ahuye n'ibyo bintu bikomeye bidasanzwe ataramenyereye kubona mu buzima busanzwe bwa buri gihe, amenye uburyo ahagarara n'uburyo yitwara, bityo ntibimuhungabanye. Ntabwo rero napfa guhamya ko 100% ari icyorezo cyoherejwe n'Uwiteka, nubwo biba kuri iyi si n'ibihabera byose ari gahunda z'Uwiteka, ariko sinibaza ko ari igihano. Ntabwo ari igihano, kuko ntabwo twapfa kumenya niba ari igihano, bigo byadusaba ubushakashatsi bukomeye. Twe rero tukumva ko gusa mu buzima bwo mu isi harimo ibyiza, hakabamo n'ibitari byiza, ahubwo ibyiza tugumya kubyubaka bigatera imbere, n'ibibi nabyo tukamenya uburyo tubyitwaramo kugira ngo bitaduhungabanya, bikaba byadutsinda bityo bikaducumuza, tukazasanga twarasaruye ubusa. Musenyeri Philippe Rukamba, iki ni igihano cy'Imana? Hari ibintu byinshi urebye abantu bakora kubera yuko batita ku kintu kiniki, kubera yuko badakurikiranye n'amategeko y'Imana, haba ingaruka kuri abo bantu. Wenda kuri corona
virus nta ubizi neza ituruka cyangwa iki ishobora no guturuka mu na kugiti nabi abantu ariko atari nabi wenda iteka umuntu atekereje akavuga ati ngiye kuroga abantu ahubwo ari ni nabi yo gukora nabi ibintu kubikora nabi noneho bikagenda bituma isi irushaho kuba mbi. Ikindi twebwe tuzi twuko Imana igira impuhwe, Imana ni umubyeyi. Sinzi rero ukuntu iyo Mana yena yumva ifata icyorezo kugira ngo imarisi kugira ngo abantu bace. Hari ibintu by'Imana tudashobora wenda kumenya kuko turi abantu, ariko rero numva atari icyorezo gituruka ku gihano cy'Imana. Ikintu cyose kibabaje kiba ari ikintu kikwibutsa ko uhindura umutima ukongera ukabaho. Hari ibintu bikomoka ku nabi y'abantu, nko mu Rwanda turi mu bihe byo kwibuka Jenoside. Si Imana yayiteye, ni ubwenge bube bw'abantu, ni umutima mubi. Ariko rero iyo abantu bihaye gukora ibintu batubaha, ntibubahe isi turimo, ntibubahe abantu, ntibubahe ibintu, iteka ibintu biraza bikaza ari n'igihano. Umuntu yavuga ko ari igihano cy'Imana, ariko atari Imana igiteye, nuko abantu baba batubaha Imana. Uko kutubaha Imana rero bituma isi igenda irushaho kuba mbi. Hari n'ibintu bishobora guturuka ku bintu tudashobora kumenya, za tsunami cyangwa iki, ariko bishobora guturuka ku kuntu abantu mu bwenge bwabo birebye bagashaka wenda ko ibintu gutunga byinshi, bagashaka gukora za experience ku bandi, noneho bikagera aho ngaho bikarenga. Imana rero inaduhanira no mu byago twizaniye natwe ubwacu. Musenyeri mukuru Mbanda, mwebwe mwivugaho iki? Ngira ngo babivuze nta wakwirirwa asubira muri byinshi cyane, ariko ntabwo nizera ko icyari igihano cy'Imana, kuko ibiza byagiye biza mu bihe byinshi, mu bihe bitandukanye. Ntaho rero turiho tubona mu ijambo ry'Imana hatubwira yuko iki ngiki ari ikiza Imana iduteje kubera umwifato wacu, kubera imibereho yacu. Imana ni Imana y'urukundo, Imana ni Imana igira neza, kandi Imana niyo buhungiro bwacu, niyo rero twirukiraho. Cyo rero navuga nuko twaba dukwiye gusoma ijambo ry'Imana mu buryo bwimbitse, ntitwihutire cyane guca imanza. Imana nica imanza, kandi abagira bati noneho ni umuhero w'isi, bakibuka yuko hagiye habaho ibyorezo byinshi, kandi ijambo ry'Imana rifite icyo bivuga ku byerekeye ibyo kugaruka kwa Kristo n'umuhero w'isi. Ubwo rero bakwitonda kandi bakiga ijambo ry'Imana, basanga yuko kwihutira kuvuga yuko ari igihano cy'Imana bitaba ari byo muri iki gihe. Aha rero niho dusozereje ikiganiro cy'imvo n'imvano cy'uyu munsi. Reka nshimire abo twari kumwe: Musenyeri mukuru Rohan Mbanda, umushumba mukuru w'itorero ry'Abangilikani mu Rwanda; Mufti w'u Rwanda Sheikh Salim Hitimana mu idini ya Isilamu; na Musenyeri Philippe Rukamba, n'umushumba wa diyosezi ya Butare, hakaba na perezida w'inama y'abepiskopi gatolika mu Rwanda. Mbashimiye namwe mwese mwaduteze amatwi. Mwari kumwe na Jacques Nitegeka, naho ubutaha. Africa.